Munambe TV isoko y'ubugingo. Kaza kuri Munambe TV isoko y'ubugingo. Munambe TV isoko y'ubugingo. Munambe TV isoko y'ubugingo. Munambeho TV isoko y'ubugingo. Sinzi niba ntabwo ari umugisha nshobora kuba narageze kuba nayitwaga mu mazina y'abakobwa, ahubwo byari ubuzima. Rero ayo mazina yanjye ni Ngurunzi, sorry, ni Claudine w'amahoro. Kabaye w'amahoro Claudine. W'amahoro Claudine. Urumva no kujya nabaye nk'uyibagirwa, kuko ni ibintu ntashaka, ntakunda gutindamo cyane, ni n'ibintu ntaha umwanya. Ariko amazina nayo ngayo Claudine niyo baza kunyongeraho n'irindi ryitwa uw'amahoro. Nyakubahwa uw'amahoro Claudine, mukobwa cyangwa se mukecurine, ndagira ngo utangarize abakurikiye Munambeho TV, ubundi wavutse uri umukobwa, wavutse uri babandi, nibuka uko babita, cyangwa se reka tureke kubitindaho cyane, ariko ayo mazina byaje bite ko tubona uri umuhungu, cyangwa nuko wambaye ipantaro y'abahungu ubundi uri umukobwa? Murakoze cyane. No, ntabwo ndi umukobwa, nta nubwo navutse ndi umukobwa, ahubwo ndi umuhungu. Ubwo rero nabaga mfite igipira, nabaga nambaye igipira bigahuriramo byose hamwe n'ikabutura. Urumva cyabaga ari cyayipira bamwe twambaga tukiriye mu byaro, abo bitaga igipira cya mama. So njye cya gipira umuntu yari yaramaye tu hajya nyambara nyine bigahuriramo. Noneho naba ngiye no munsi y'icyo kiraro, kuko ni ikiraro imodoka zacaga hejuru, njye nkacamo munsi nkararamo, namara kwiryamira nkongera nkacunganwa yuko saa kumi zigera, nkabyuka nkongera nkafata umuhanda nkayerera, ntoragura ndeba utugori bahonyoye, ndeba utunyobwa bakandagiye, nkadutora inshishi zatugiyemo ngahungura ngatamira. Hanyuma mu gihe akimbwira ati hari ahantu bakeneye umukozi w'umukobwa, nahise mubaza nti hanyuma kureba ndi umuhungu nshobora kujya kuba umukobwa gute? Ese bitwa nyine mubaza ishusho byaba bifite. Arangije ambwira ati Dawidi ntinu kugira ngo ubeho kuba tugiye kujya aho hantu. Yego, arambwira ati ni ukugira ngo ubeho, ni ukugira ngo urye. Mu by'ukuri avuze kurya narabyumvise cyane. Nkigera muri urwo rugo, dore ikintu cya mbere cyantangaje ni ukuvuga ngo ibintu nyine biba bimeze nk'ibiri mu Imana. Nkigera barambwira, bahise bahamagana Nadine ati Nadine ibiti ni byiza, uzanye n'umukobwa w'inshuti yawe se? Ati wawe twari dukeneye umukozi turamuzanye. Ati mpita numva ni ibintu byikoze. Yego, nahise numva ni ibintu byifuze, ni ibintu ndese. Kuri ako kantu wagiye yahise akwambika ijipo, ugenda wambaye ijipo cyangwa wayambaye ugeze? Urakoze. Ikintu nyigeraho urumva nanjye naribajije, nabanje ndabona umenya bya bintu byikoze, ndacyafite gahunda yo kurya hano. Ni uko natekereje birikoze, ntambonyemo umuhungu. Ariko nanone dusubiye inyuma gato, hari abantu bambonaga bakavuga ko nsa n'abakobwa, ati yitwa uw'amahoro. Mbese mukurura nahise mvuga nti vuga uw'amahoro, sinitwa Claudine ryonyine. Urumva uw'amahoro Claudine bita bimfatira aho ngaho. Ikintu yakoze yahise ama igitenge cyiwe nkenyerera hano mu mabere. Wari uyafite se koko? Wari ukiri amabere? Nari mfite ikindi, nari nkiri mutoya ariko uri kugenda ukura, nari ndi nko mu kigero cy'imyaka 13 n'indi. Urumva uko nanganaga, niba ari dayimoni yansanze, niba ari nk'umwuka w'Imana wansanze, ntago mbizi. Nahise nsanganizwa ijwi rimbwira ngo vuga yuko vuga kunyara ku buriri. Kunyara ku buriri? Yego. Karabaye. Ndavuga kunyara ku buriri gute? Ndi inkumi. Noneho itangiye no gupfundura iki utubere?
nyine ushaka nakazi yego kandi kindi ndi no gushaka cyane no wenda sinakazi nari ngambire cyane ikintu nge nashakaga ni ibintu bibiri n'ukuryama ahantu heza no kurya mabuja rero gabyuke asange koko ndajojoba izo nkari koko ndanyara imana ibayishi perereza niko guhita mbwira ati umuntu aranyara koko aturanyara atari nakazi ngiye ku kazi ndahagushakira umuti ariko nanone haza abana aho ngaho bakavuga yuko nanone nsa n'abahungu nkabura ahantu ngirane mpagarara hanyuma nibwo naje kwitekereza ndavuga nti reka mpave nahavuye ariko nyiri umukobwa mfite na gahunda yo gukomeza urundi rugo n'undi byarangiye ninje mu rundi rugo mba ninje mu rundi rugo sasa i Kigali noneho urumva nari nkiri Claudine ariko nyihagera byarahindutse uko nahise nitwa Ange nahise nitwa Ange amaye karaba nyakwa nahise nitwa Ange bitewe n'iki bitewe n'uburyo nshaka kubaho narahavuye n'abandi bashobora kuzanyeka none batangiye kuvuga yuko nse n'abahungu aho babonye ndi iriya kwa nta utuma undi bagasanga hari ukuntu bimeze ubwo se kandi n'uburyo nanicaraga basanga nica nimunyamunyije kugira hatagira undunguruka mbese nk'abakobwa umuhungu rero nibwo yaje kuhanteretera nahise nyihagera urumva nahamaze umwaka mpita mahura rero n'urundi rugamba rwo guteretwa n'umuhungu kandi sinari kumurenganya yarazi kunitwa Ange umukobwa mwiza cyane urumva ibyakurikiye yaje yaje kunsaba urukundo n'inzira nayo ndende yo kunsaba urukundo n'uburyo namwemereye n'uburyo naje kumuhakanira nanashaka kumukubita Ange yagiraga amahane yari Ange ari we Dawidu Ange yari atandukanye na Claudine unataga nkubaza vuba Ange yari wundi urumva Ange yari undi noneho wateguraga Munambi Ho TV iso nanubuli ikimfite mu biganza n'umukabume kuri mu bubasha bwayo abiseye Yesu twebwa bakijijwe twiringiye imbabazi z'Imana izaturengera mu bihe bikomeye izaturinda amajyana maza abiseye Yesu twebwa bakijijwe twiringiye imbabazi z'Imana izaturengera mu bihe bikomeye izaturinda amajyana maza ntidufite ubwoba habe na gato ntiducitse intege nubwo bikomeye Yesu twizeye yakoze ibya mbere n'ibisigaye byose azabikora ntidufite ubwoba habe na gato ntiducitse intege nubwo bikomeye Yesu twizeye yakoze ibya mbere n'ibisigaye byose azabikora Munambi Ho TV isoko y'ubugingo kaza kuri Munambi Ho TV isoko y'ubugingo Munambi Ho TV isoko y'ubugingo Munambi Ho TV isoko y'ubugingo turabasuhuje cyane abahanze amaso Munambi Ho TV uyu munsi twakiriye umu evangeliste Dawidi ndetse na bagenzi be guturuka I Nyamirambo reka dutangire batwibwira hanyuma tuze kugirana ikiganiro nkeka ko kiri buze kuba cyiza cyane kuri uyu munsi Imana ibahe umugisha mwatangira mwibwira abahanze amaso ndetse bateze amatwi Munambi Ho TV murakoze cyane amahoro y'Imana banze kubana namwe amazina nitwa Dawidi izina nzwiwa cyane Evangeliste Dawidi hanyuma andi mazina yo ni menshi ngira yego nitwa Nkunziza Albert ariko nzwi izina cyane rya Dawidi yego
hanyuma reka dutangire n'abandi babibwira kugira ngo dukomeze ikiganiro. Urakoze. Nange nitwa Mukamuza Soline, iyo mbaze ni ababyeyi banyise. Yego, na mugenzi wawe w'ishati y'umutuku, umustari wacu uzwi cyane nk'akoza agashya. Amazina njye ni yayandi Eliakim yakoze agashya. Nange nishimiye kugarukana namwe. Imana ibaho umugisha. Hanyuma rero iki ni igice tujye kuganiramo ikiganiro cyitwa kera habayeho, ariko reka dutangire umushyitsi wacu umutumirwa mukuru atuganiriza, agiye kutubwira ku buhamya ndetse n'amateka bimwe mu byagiye bimuranga, ubuzima yagiye anyuramo bukomeye busa nk'ubukakaye cyane. Hanyuma kandi turi kumwe n'umunyamakuru wa Munambeho TV Sorine, arakomeza amutubariza ndetse amuganiriza kugira ngo abakunzi ba Munambeho TV barusheho kunezerwa muri iki kiganiro. Ni karibu Sorine munyamakuru, ni wowe uri gukomeza n'ikiganiro tuganiriza umutangabuhamya wacu. Murakoze. Ese Dawidi, watubwiye ko ufite amazina menshi, ese muri ayo mazina watubwira amwe muri ayo ngayo? Bo, urakoze cyane, nabajije ikibazo cyiza, ariko hari amazina mfite, hari iryo Dawidi nyine, Dawidi ni ry'amateka, hakaza n'andi abiri niswe n'ababyeyi banjye bakimbyara, hanyuma ariko hari n'andi abiri y'ubuzima. Ayo ngayo abiri rero bamwe bari buyumve bashobora kuba bumva ko atari abasanzwe, ariko arasanzwe kuko n'abantu bamwe na bamwe barayitwa, ariko by'umwihariko umukobwa. Njye rero sinzi niba ntabwo ari umugisha nshobora kuba naragize kuba nayitwaga mu mazina y'abakobwa, ahubwo byari ubuzima. Rero ayo mazina yanjye ni Ngurunzi, sorry, ni Claudine Uwamahoro Kabasha. Uwamahoro Claudine. Uwamahoro Claudine. Urumva no kujya nabaye nk'uyibagirwa, kuko ni ibintu ntashaka, ntakunda gutindamo cyane, ni n'ibintu ntaha umwanya. Ariko amazina nayo ngayo Claudine niyo baza kunyongeraho n'irindi ryitwa Uwamahoro. Nyakubahwa Uwamahoro Claudine aka mukobwa cyangwa se mukecurine, ndagira ngo utangarize abakurikiye Munambeho TV, ubundi wavutse uri umukobwa, wavutse uri babandi, nibuka uko babita cyangwa se reka tureke kubitindaho cyane, ariko ayo mazina byaje bite ko tubona uri umuhungu cyangwa nuko wambaye ipantaro y'abahungu ubundi uri umukobwa? Murakoze cyane. No, ntabwo ndi umukobwa, nta nubwo navutse ndi umukobwa, ahubwo ndi umuhungu. Iryo zina ryitwa Claudine, cyangwa se kuba naritwaga Claudine, ni izina niswe ubwo nari ndi mu buzima bubi. Nabayeho mayibobo ndahantu mu mujyi wa Butare, muri uko kuhaba rero hamara mu muhanda imyaka ibiri n'igice, nzerera ndara mu kiraro cyaho. Niba hari abantu bakunda kujya mu majyepfo cyangwa se mu mujyi wa Huye, hari ikiraro mbere yo gukandagira muri gare ya Huye ubanza gucamo cyo mu gasante ubuturutse Kigali, aho hantu hitwa muri Rwabuye. Nahabaye igihe kirekire rero, muri uko kuhaba igihe kirekire nibwo naje kuhahura n'umwana w'umukobwa. Umwana w'umukobwa yarandebye bite n'ubuzima nari ndimo. Nari umuntu wambaraga ibirenge, ndwaye amavunja, narwa amavunja ngera ku rwego rw'ubwo nyarwara mu kibuno. Ubwo rero nabaga mfite igipira, nabaga nambaye igipira bigahuriramo byose hamwe n'ikabutura. Urumva cyabaga ari cyayipira bamwe twambaraga tukiriye mu byaro, abacyo bitaga igipira cya mama. So njye cya igipira umuntu yari yaramaye tu hajya nyambara nyine bigahuriramo. Noneho naba ngiye no munsi y'icyo kiraro, kuko ni ikiraro imodoka zacaga hejuru, njye nkacamo munsi nkararamo, namara kwiryamira nkongera nkacunganwa yuko saa kumi zigera, nkabyuka nkongera nkafata umuhanda nkayerera ntoragura, ndeba utugori bahonyoye, ndeba utunyobwa bakandagiye nkadutora, inshishi zatugiyemo ngahungura ngatamira. Ariko nanone kugira ngo njye aho ngaho, umukecuru wanderaga ko mama yambyaye akimara kumbyira nsiga mfite amezi icyenda, hanyuma rero hakurikiyeho kurerwa k'undi mukecuru udafite icyo dupfana, niko kunyita rero izina Dawidi.
rigenda rizamuka urumva naryo rigiye rifite amateka yaryo yego so hanyuma rero iryo zina Claudine nibwo uwo mukobwa yaje kunsanga aho ngaho yitwaga Nadine arambwira ati dawe urababaye cyane uri mu buzima bubi atari ko hari ahantu bashaka umukozi w'umukobwa ndamwumvira kuko nari umuntu w'umusirias nta byo guseka nta bintu byo guteta nagiraga njyewe uri umuntu uke muri make yego nanakumvaga nyine ahubwo nkaza kukubaza bitewe n'ikibazo umbajije kuko hari igihe ntashoboraga kuba nyumva neza hanyuma mu gihe akimbwira ati hari ahantu bakeneye umukozi w'umukobwa nahise mubaza nti hanyuma kureba ndi umuhungu nshobora kujya kuba umukobwa gute ese bitwa nyine mubaza ishusho byaba bifite arangije ambwira ati Dawidi ntinu kugira ngo ubeho kuba tugiye kujya aho hantu yego barambwiye ati ni ukugira ngo ubeho ni ukugira ngo urye mu by'ukuri avuze kurya narabyumvise cyane avuze kurya narabyumvise cyane nari umuntu wahoraga wifuza n'Imana nzarya umuceri nzarya nari umuntu wabonaga makaroni bamwe barya ibi bintu ni ibiki nkabona ni ibintu bimeze ukuntu nkaza rero kugira ishyaka nkaza kugira ishyaka ryo kuba byibuza narya kuri ibyo biryo nabiryaga ari nk'umugira neza umbwiye uti ngwino nkubwira kabanjyanye mu gikari hari naho abantu mwe yigeze kumpamagara basize bari ku meza banasinze bantu mamazi bamubwa 15 nari nkiri mutoya nta kintu nari nshoboye baramwaho ningiye kuvoma aho hantu banyoherereje mu by'ukuri n'ahantu kure cyane ni nko kuvana ukajya nk'ahantu hitwa nko ku Karugira ubwo mbivuze bitewe n'ahantu mperereye ariko nagiyeyo ngarutse kubera ko baryaga bimenagura ku meza bafata isahani ifoke bongera bakundura byayo ryo baminaguye ku meza babiciramo inkonda zabo basinzi harimo n'ibikirida nkabirya ariko nyine nkareba ko ubuzima bwongera bukaza byageze mu gihe rero cyahubwo ndamwemera ndavuga nti nta kibazo njyane uko nari numvise ikiba ikintu cyo kurya mpita mbyumva cyane mpita mubaza nti hanyuma kunjyanye kandi uruzi uko nambaye nzambara iki ese nzaguma kumva nzaba ndi umukobwa nzaguma nambaye iyo pantaro nzaguma nambaye ikabutura nzaba nambaye ikipira so urumva nk'ubyumva ashobora kwibaza byinshi kuko nanjye ndi umuntu nanjye ubwanjye ubivuga nkabyibazaho kandi ninjye byabayeho so rero igihe cyarageze anjyanayo nkigera muri urwo rugo dore ikintu cya mbere cyantangaje ni ukuvuga ngo ibintu nyine biba bimeze nk'ibiri mu Imana ni nk'akageza Imana ibishaka kugucira kugira ngo ubeho ukomeze ubeho ubuzima bwawe bukomeze byibuze Imana ibibufashe so narakomeje nkigera barambwiye bahise bahamagara Nadine ati na David ni byiza uzanye n'umukobwa w'inshuti yawe se ati wow twari dukeneye umukozi turamuzanye ati mpita numva ni ibintu byikoze yego nahise numva ni ibintu byikoze ni ibintu none se kuri ako kantu wagiye yahise akwambika ijipo ugenda wambaye ijipo cyangwa wayambaye ugeze urakoze ikintu nyigera urumva nanjye naribajije nabanje ndabona menya bya bintu byikoze ndacyafite gahunda yo kurya hano nuko natekereje birikoze ntawumbonye mu muhungu ariko nanone dusubiye inyuma gato hari abantu bambonaga bakavuga ko nsa n'abakobwa so muri uko kuvuga ko nsa n'abakobwa sinabitindagaho nyine nuko navutse ngo nsa n'abakobwa ndera nk'abakobwa ariko ikindi kintu bavugaga ko nsuzugura nkabo nk'abakobwa ngo nsuzugura nk'abakobwa ngo ndeba nk'abakobwa ibintu byose so karagiteri no kwishura nabaga ndi bavugaga yuko meze nk'abakobwa ntabwo ibyo nabitindagaho rero urumva nyigera niyo mpamvu byahise byikora hanyuma nagezeyo niko guhita avuga ati uzanye n'inshuti yawe w'umukobwa uti yego yitwa nde nta bintu byinshi nta byo kuritekerezaho nta n'ibyo kuganiraho yahise avuga ati yitwa Claudine
akitwa ryonyine se ni Kodina ryonyine akitwa uwamahoro kuko abarako batije ese mukura nase mugani vuga uwamahoro sinitwa Kodina ryonyine so urumva uwamahoro Kodina bita bimfatira aho ngaho baniswa uwamahoro Kodina gutyo nahamaza amezi atandatu nta muntu uramvumbura yuko yego nta muntu uramvumbura ko ndumuhungu nta uramvumbura ko nitwa Dawidi nta uramvumbura ko nitwa Nkunziza Ruben nta uramvumbura ko ndi igitsina gabo mbese hanyuma icyabaye dore ikintu kigeze kubaho ngaho nkigerayo basi batubwira ngo tujye muri dushe njyewe nawe wowe n'uwo mwajyanye yego kandi urumva nta no kwirwa bitindaho twari abakobwa twese burumvikana baravuze ati ni mujye dushe kubera ko muhageze mu masaha bwije ni muze muhite mukora dushe muhite mwugane natsi muri abakobwa se ariko akivuga umukobwa akivuga abakobwa kogana utuntu nk'utwo numva hajemo question numva hajemo akabazo Munambeho TV isoko y'ubugingo Munambeho TV isoko y'ubugingo Munambeho TV isoko y'ubugingo Munambeho TV isoko Munambeho TV isoko y'ubugingo Munambeho TV isoko y'ubugingo Munambeho TV ndamubaza mu mutima wanje urumva ni mu mutima wanje narimbajije ndibaza nti ahantu ndahikora gute hanyuma nahise nunguka akantu kameze nk'agatekezo na ubwanti ngira ndyo rwaruwo Nadine ndamubwira nti nitujyamo urabizi ndu muhungu kandi ibintu tujya bibaho nyine ndu muhungu ubwo wirengeje ubwo ntago mbizi uremera ko tujyana yo kujya yahise amwati oya reka mbanzemo nawe uraza mu yego ikintu yakoze yahise ama igitenge kiwe nkenyerera hano mu mabere wari uyafite se koko ayo kupa wari ukira mu mabere natoya kindi nari nkiri mutoya ariko uri kugenda ukura uri kugenda ukura kuko nini kibazo bamabuja baje kubazona dine hanyuma igihe kirakomeza gutyo gutyo tujya dushe oya ntayo kuko nari namye mfite igara ritoya akandi kugeza n'ubu nari maneke yego yego byari ibintu bigaragara none se ngo kugira batakuvumbura amabere wenda washyiragamo n'iki umwe muntu ugize nk'imyaka nka cumi n'ingo haba afite amabere uko byagenda kose urakoze cyane nari mfite imyaka icyo gihe yari iri mu kigero nari ndi nko mu kigero cy'imyaka cumi n'itatu n'indi urumva uko nanganaga so rero nari yeranjaga nka kinyaka agatenge nkagakinyerera hano mu mabere undi nkapfundika utuntu nkapfundika utuntu ariko twavuye dushe ndamubaza nti none ko mvuye dushe ndambara iki yankoreye ibintu bigira muri bine yamaye ikintu cya mbere ijipo iyo jipo na n'ubu ndacyayifite ariko ubutawuzahereka abakozi amurabo ntabwo nayizanye yego ariko nibikunda tuzayizana ubutaha yampaye ijipo iyo jipo ntabwo yimaye yonyine yamaye n'udukariso tubiri arambwira ati nta mukobwa wambara ijipo ngahota urumva ni ibintu ntabwo njyewe ntabwo mbifata nk'ibintu uruhande rumwe mbifata nk'ibisekeje ariko urundi ruhande mera nk'ugarutse nk'abitekereza ariko kubera iki kubera iki ubundi yamaye ikariso ebyiri udukariso nyine dutoya tw'abakobwa amanagasutiye kamwe ko kugira ngo ngaragare ko tubere twashe iyo jipo nari ndi kubwiriza ahantu muri Nibature kuri paruwasi nteraniraho narayiberetse bamwe barayizi bashobora no kuba bari no kudukurikira cyangwa se babakurikiye narayiberetse bamwe barayizi hanyuma rero dore rero ngabamareye kuba imana yambaye iyo kariso nambara ijipo mu kwambara ijipo njya kuyicisha hasi ahita nkubita urushyi ati cyukura ubutesi aho ngaho ati bacisha hejuru amayo mbese ndacisha ngiramya nshyiramo banurira yego ndamanura nyine ndambara tuba tugiye ku meza
tugiye ku meza manaka nakenda kameze nk'aka bakobwa kwejuru. Tugiye ku meza rero turasoza, barangije bavuga ati rero ngikiri icyumba cyanyu mujye kuryama. Nanone haba hajemo ikibazo, ndibaza ni turararana kandi sindi butera amaguru ni ndashaka kurara ukwanjye. Ntabwo ari ibintu bishoboka, nta nubwo bari kubikunda. Niba ari dayimoni yansanze, niba ari nk'umwuka w'Imana wansanze, ntabwo mbizi. Nahise sanganizwa ijwi rimbwira ngo vuga yuko vuga kunyara ku buriri. Kunyara ku buriri? Yego. Karabaye. Ndavuga kunyara ku buriri gute, ndi inkumi. Noneho itangiye no gupfundura iki utubere. Nyine ushaka n'akazi? Yego, kandi ikindi ndi no gushaka akazi. Wenda sinakazi nari ngambire cyane. Ikintu njye nashakaga ni ibintu bibiri, ni ukuryama ahantu heza no kurya. Kandi uko nyihagera ikintu bene data nshuti z'umusaraba, niba ari ikintu cyica umuzima ni ibiryo. Kandi byiza hano, ibiryo bijagaraye hano, ibiryo birimo akavuyo, ibiryo byiza. Kandi nihagera nasanze umudayimoni rwose, umudayimoni w'inzara nasanze nawe. Narahagezeyo data, dore ku meza, dore ifiriti, dore umuceri, yawe ndicara ndabirya. Yawe data we, barangije ati ninjye kuri ku meza ndakora. Nk'uko rero kujya kuryama ndavuga nti ndahikura gute, mpita murya urwara. Ntabwo ntivuga ko nyara ku buriri, mfite akabaza ntinjye nyara ku buriri. Claudine rwose, inkumi ingana uti nyara ku buriri? Ntiyego, ntabwo bishoboka njye nyara ku buriri, ntabwo mbizi niba. Ariko nawe mvugaga ijwi ryoroheje kandi ryiza, disi we nk'umukobwa ushaka akazi kandi warezwe, ariko usuzugura mukunda. Nandayije ati ndumiwe, baratangara. Urumva mbivuga utyo, bahise banjyana mu bana bazi kunyara, bazi ikintu cyitwa kunyara. Baranyari bari babiri, njya kubaryamamo, baranyarira baranyariye. Noneho kwa kurya neza, nihagiye nimere neza, naryamye ngaramye meze nk'ikintu nyine cyahazi nta bibazo, ndara nasamye. Muri uko kurara nasa mibyore cyambayeho, haze umwana umwe gashobora kuba ari akana kamwe, niba karaje kakanyubarara hejuru, kuko naryamye nari naryamye ngaramye, karaza kanyaramo kandi nanihagiye namwe ifite kubumba umunwa gutyo. Ndagenda aragenda anyaramo mbye, anyara amaso azinyuzuzamo. Yego, azinyuzuzamo ha hose haratota. Inda ndangije mbyutse numva yabyimbye, mererwa nabi, ariko mbyuka nihaga mabuja rero ngo abyuke asange koko ndajojoba izo nka, ariko koko ndanyara. Imana iba yishe iperereza, niko guhita mbwira ati wa muntu aranyara koko, aturanyara atari ngiye ku kazi, ndahagushakira umuti. Aho hantu nyihajya nasanze bari bamaze icyumweru babyaye umwana w'uruhinja, bahise bampa akazi ko kumurera. Naramuhekaga nkamwambika agapampa nkamwitaho, namara kukitaho nkahita nyenyera igitenge, ubundi yego nanjye nitaga nk'umukobwa. Yari yaranyigishije gukora umusatsi, yari yaranyigishije kwiyitaho nk'umukobwa, nkambara ku gakariso nkarenza ku kajipo, nkambara ku gatenge, ubundi nkajya mu isoko guhaha ngeze n'igitambaro mu mutwe. N'igitambaro kandi kubera ko noneho n'imico nabonaga aho itorero rari narakuriyemo, nabonaga ari abantu bafunga agatambaro, nanjye rero nkajyaga nkatega, nari nanabizi icyo gihe gutyo gutyo. Mbese n'ayo mateka y'ayo mazina, yego reka mbe ngarukiye aho, n'ayo mateka y'ayo mazina ni uko nagiye nyabona ayo ngayo abiri by'umwihariko. Ahako ndakoze mbese ngira amazina uyu mugabo. Yego, none se urakitwa ayo mazina Claudine w'amahoro? Hari umuntu ugiye akwita? Abantu bajya bayanyita kereka nk'abipfo nyine b'abanzi, ariko ubu nabo iyo ngiyo ndababwira nti ndi umupapa. Imana yahinduye amasaha no kugira ngo abantu banamenye ndi umupapa.
ufite madamu imana ankore ubukwe bwa muri kumwe muri make aya munambe ho TV isoko y'ubugingo kaze kuri munambe ho TV isoko y'ubugingo munambe ho TV isoko y'ubugingo munambe ho TV isoko y'ubugingo Munambeho TV isoko y'ubugingo. None se Dawidi birako Claudine bisengira batsiko menshi tubwiye yuko wakoze ubukwe ariko se ubukwe wakoze umuntu mwashakanye azi ubwo buzima bwawe akuza uri Claudine w'amahoro banze umbara batsiko mbere y'ibyo byose ntekereza ko Odette wanjye njya kumurambagiza namusanze ahantu musaba urukundo ariko ntabwo icyo gihe amateka yanjye yarayazi ntabwo yarayazi ariko aho yayamenyeye yahise agenda gakiye yamenye mu bana se cyangwa yamenye yayamenye tutari abana hari inkengero z'aho yabaga nagiyemo kubwirizamo mera nko bivugaho gatoya sinabivuga byose yego ubwo rero niko guhita ariko yaje kumenya neza turi gusingira ubukwe ndamwibwira sasa rero hehe aho ngaho rero none se nshatse kugira batsiko yatekereje ati yabifashe ate yumvishe uvuze uburyo witwa amahoro Claudine wabyiswe uburyo aho wari utuye bagufataga bazi y'ukuri madamu noneho bazakubone ku munsi w'ubukwe mwakoze ubukuru umugabo kandi bazi kuri madamu no aho ngaho madamu Claudine aho ngaho tumenyana ntabwo icyo gihe twamenyanye ndi Claudine ahubwo icyo gihe nyine twamenyanye ndi Dawidi nyine mfite ubuzima bwanjye yego busanzwe butabika Claudine kuko bwari bwarahise yego mu gukundana nawe rero uburyo yabifashe akimara kumenya ayo mateka yanjye Odette wanjye mereko namusuhuze nawe arabibona imana yarabibonye sheri mama era mama w'umwana wanjye na yahise yisekera ni umuntu uba uri aho ngaho wisekera utagira ibintu intambara ngo abitindeho ni n'umuntu wivugira makeya gusa nyine aratuje aza kubimbaza noneho neza twarabanye nza kumunyuriramo muri makeya yego naramubonye unyemera yego ikindi kibazo cy'amatsiko wenda itubwiye ubwo buzima aho wabubereyemo ese abo bantu wakoraga kuva icyo gihe kugeza n'uyu munsi hari amakuru yabo muziranye cyangwa bakubonye kuri Munambeho TV ntabwo bashobora kugira ikintu batekereza wahavuye gute bamenye ko uri umukobwa wahavuye ukiri umukobwa wahavuye wabemereye ko uri umusore cyangwa uri umugabo ariko tubivuga witwa Dawidi nkimara ishusho yaho urakoze njyewe ndiyo ndaho ngaho hari indirimbo yahoraga inzamo ya magana ndumva ari 339 ntekereza ivuga ngo mukiza Yesu ntabara ngo kubw'abantu babiri bari mu mutima wanjye umwe urumva aranyoshyaga undi afite ibyo ari kunyiringiza umwe ari Claudine undi ari Claudine undi ari Dawidi nakoze cyane kunyunganira ivuga bari babiri bari kandi bose ugomba kubakora kandi bose mfite ninjye ufite urufunguzo rwabo rwo kugira ngo nsohoke hamwe ninjire ahandi gutyo so aho hantu mu kuhava naje kwitekereza navuga nti ndareba ibintu bitavamo naje nabonaga ndi kugenda nkuga ariko nanone haza abantu aho ngaho bakavuga yuko nanone nsa n'abahungu nkabura ahantu ngirane mpagarara hanyuma nibwo naje kwitekerezaho ndavuga nti reka mpave nahavuye ariko nyiri umukobwa mfite na gahunda yo gukomeza urundi rugo ukiri Claudine ariko no nta jwi mu buzima bwe nta jwi nigeze niga nta jwi nari mfite ijwi ryanjye rije wa mugayo handi imana igutera iteka ibintu byose shu bigahita bihinduka so rero nkiva aho ngaho n'ubundi ntabwo nkimara ko nuko ubuzima bwanjye bwa nabonaga buri kumera n'ubundi byarangiye ninje mu rundi rugo mba ninje mu rundi rugo sasa i Kigali noneho sasa
urumva nari nkiri kodi nari ko nyihagera cyarahindutse uko nahise nitwa Ange nahise nitwa Ange amaye karabanyagwa nahise nitwa Ange bitewe n'iki bitewe n'uburyo nshaka kubaho narahavuye nabandi bashobora kuzanyeka rwose none batangiye kuvuga yuko se nabahungu aho babonye ndi iriya kwa nta utuma undi bagasanga hari ukuntu bimeze ubwo se kandi n'uburyo nanicaraga basanga nica nimunyamunyije kugira ngo hatagira undi unguruka mbese nk'abakobwa noneho rero hanyuma uretse gato wari utubwiye ngo indirimbo ivuga ngo mu mutima wanjye abantu babiri ndumva babaye batatu hari Dawidi hari Claudine hari Ange Ange naryo narimaranye umwaka icyo narimaranye umwaka kuko nabonaga ndi mu buzima njye bunshaririye nabonaga ndi mu buzima bunshariye kandi hari ijwi rimwe nari narumvereza rimbwira yuko nsa n'abakobwa nanjye koko rikiza ewan ndabifiringa bakwidira akabona ugacubura ndagenda urwo rugo n'urw'ahantu yitwa kwa mama Lionel icyo gihe bari batuye mu Biryogo ndagenda mba nyihagera nese icyo gihe nitwa Ange barambaje ati witwa nde nitwa Ange uturutse huye ntiyego barangije barambwira ati ngaka akazi mparira umwana wari ufite umwaka umwe ndamurera ndahava umuhungu rero nibwo yaje kuhanterekera nahise nyihagera urumva nahamaze umwaka mpitamahura rero n'urundi rugamba rwo guteretwa n'umuhungu kandi sinari kumurenganya yarazi kunitwa Ange umukobwa mwiza cyane urumva ibyakuke yaje yaje kunsaba urukundo n'inzira nayo ndende yo kunsaba urukundo n'uburyo namwemereye n'uburyo naje kumuhakanira nanashaka kumukubita Ange yagiraga amahane yari Ange ari we Dawidu Ange yari atandukanye na Claudine kuko Claudine aho ngaho yari acecetse ameze nk'uciye bugufi kuko yabonaga ifiriti akarya akabona umuceri akarya aho ngaho rero Ange we yari umuntu ufite amahane nta bintu za mvugo z'abana b'ikigenga ibintu by'imiyaga ntabwo ari wari unsabiye akazi n'undi muntu wari uhandangiye ndahaza nyine nitwa Ange tu ariko najyaga amahane mfite kugutera igipfunsi kandi nkiruka nari mfite igara rito ariko urumva ni bwa bukobwa icyo gihe bw'inshinzi n'agakobwa k'inshinzi uwo muhungu yitwaga Prince garaje duhurira ahantu twagiye kuvoma mu gipangu nabagamo yari yabuze mbese ni ibintu birebire byo yansabye urukundo arambwira ati arankunda yaramvomeye arambwira ati ngwino nkuvomere ndagenda ndi umukobwa nabwo tuje mpagarara ntya ndabanza mpagarara ahantu ndamureba kuko narakorera nkaguhera kurwara nuko nari meze ikikobwa mbese nk'inkumi kandi afite na tirere nari mfite urusatsi rwiza narundagamo ibiproduwe hari ibyari bihari icyo gihe nkabirundamo ubundi nangiza nkamenamo ubuto mu mutwe wanjye ubundi ukamera utya urumva rero aho ni gute ngo ba Prince bagahurura Prince rero ati niko rero kuntwaza ati igira hano ku gikuta ndagushaka ndavuga ati ngaho ku gikuta nuko yambwiye hari mu kabibi ngira ngo nanabwire abakobwa bakururwa n'abahungu uti ngwino hano ndagushaka stop genda gake ibintu byo kubikuta sisawa niho bakubeshyera niho bakurira umutima niho wumva ko bicitse stop hanyuma yaramfashe aranjyana arangurura arambwira ati Ange ni karame mpita nanareba neza rwose nk'inkumi yewe data wenda yatereka nta bwanwa nari bwakazane mu maso hari hasenye n'agasatsi keza birumvikana n'akajipo kanjye karimo ubuto bwa kandi nari mfite nako yego noneho bikahita binahuriramo n'igara ku bw'ibyo nibwo yahise mbwira ati Ange ni karame ndagukunda ndashaka kugutangiza urugendo rw'ubuzima kabaye menya numviranye uvuze ngo iki Prince ndashaka kugutangiza urugendo rw'ubuzima rumeze gute
ndashaka kukubwira ko mukunda murakoze ati ko bifashe nkaho ni nyine urakoze Yesu aravuze ngo mukunda njyewe kumbi ndi mu mandazi ndi muri nayo kumbi tipe yaguyemo yarakunze sinabimenya na kumbi ya nahise mubwira nti habaho inkunda eshatu hari uruvandimwe hari urusanzwe hari n'urwamariye ukeneye uruwe unatega nkubaza vuba vuba Anje yari wundi urumva anje yari undi noneho wateguraga nanjye jambo ati n'urukundo rwa mariage nti njyewe nawe ni ntabwo uzicuza ntabwo uzicuza kuba njye nawe dukundana oya nongere nkubaze ntabwo uzicuza kuba njye nawe dukundana urumva ibibazo namubajije Anjangati ntabwo nzicuza Imana izabigufashemo sinzi nibiri iri na hagati hano simbizi niko namubwiye arangije arambwira ati ntabwo nzicuza ntisawe ingaho taha nzagusubiza ese bwo icyo gihe warufite warugize imyaka ingahe murumva hamwe rwa rugo rwa mbere nitwa Claudine nahamaze amezi atandatu kanarindi mu myaka yekereza 13 nine gutyo ariko aho ngaho urumva nari maze nari ndimo nge nasingira 15 nge dore tuno tuje vuba nendaga kubikubaza nabyo ati ngo byarabura tuje vuba ijwi rije ribaye nk'iriza vuba yego naje rero kuryama ndongera buracya ndaryama mpita muhamagara ndamubwira nti telefone ka matushe kitwaga icyo gihe karasharamye tumwe twabaga gafite akarongo k'umweru handi hariho ibara ry'umukara namubwiye nti yego nabyemeye ndagukunda nyine naramushubije ndagukunda nyine nanjye ni yego ntabyo kwiyumva uretse akateye kab'iki gihe wumvaga aramutse akubwiye ngo uze wumvaga ko bizagenda gute kandi uri umukunda no nari ndi kumutegura nawe nari ndi gutegura ikinyarwanda Munambeho TV isoko y'ubugingo. Munambeho TV isoko y'ubugingo. Munambeho TV isoko y'ubugingo. Munambeho TV isoko y'ubugingo. Bo uwo musore umvora wayigira umubwiye ngo nabyemeye yego namubwiye nabyemeye nta n'ibibazo ariko njyewe nta stress nkeneye mu mutwe nuko nari meze nta stress nashakaga mu mutwe kuko izo nabaga nahuye nazo zabaga ari nyinshi nageze kurara mutekereza nageze kurara ntegura ijambo ndi bumubwire nti nanjye yego nageze kurara rwa ntambi ngo ndakunda umuntu byongeye nono ngira no kurara rwa ntambi ntekereza ko ari umuhungu nanjye ndi muri kumvana ikibazo kiri urumva nari naniwe mu mutwe nta bintu byinshi nazaga kubwira rimwe kandi ubona ko no mu maso na meze nk'umuntu kakakobwa gashaje kabaye ukuntu kagashinze nuko nabaga meze kuko ubwo nanone byanaterwaga n'uburyo nafatwaga no muri urwo rugo hanyuma ndavuga nti nabyemeye yewe yarishimye reka reka mama barayambara nifatanye ni ukuri nagukunze nanjye ntiwakore ku buryo nariraye kandi sinzi ibyo gutekereza abahungu icyaricyo sinzi n'icyo gutekereza abakobwa icyaricyo urukumva bitenge n'umuryango nari narakuriyemo nari nzi ko ibyo bintu wapi ari icyaha hanyuma rero naje gutegura ndavuga nti ibintu sinshaka kubigumamo mpamagara w'umuhungu ndamubwira nti ntabwo ubwo mbabwiye uburyo navuye ni ibintu birebire ndamuhamagara ndamubwira nti ndagushaka wanyatse urukundo yego ni na byiza ariko ndanagusubiza sinagushubije se ariko kutishima ndamukubise agashyi gutyo ni kutishima bimeze gutuzi ijambo ryiza ngufitiye ishimwe
ndishimye yavuga akajwi ubona karakabahungu sava so ndaje ndamubwira nti umva rero cyo ngiye kukubwira uribuka nkubwira nti kubukundana nanjye ntabwo uzicuza yego urumva mu muri nkanga abanyamakuru urabyumva cyane urumva nanjye nari nabaye nkusubira nk'amakuru kimo binyamakuru cyangwa se byaranze yego nabaye nk'umusubiza inyuma namubwira nti uribuka nkubaza nti kubukundana nanjye ntabwo uzicuza nti yego ndabyibuka ntumva rero dorahugiye kwicureza ngaho ngiye kukubitsa ibanga ariko nurivuga ninjye nawe nuko namubwiye rwose kubeshya ni kubi ninjye nawe nitaye uko ngananiye nzakubyimba mbwira ko wabuze umubwira umuntu witwa Dawidi ndamubwira nti nuramukuvuze ibyo ngiye kukubwira tagira ngo hanganze ahita nanahava zahaguma ariko uzibeshye ubivuza azaba ari njye nawe kuko ntabwo nzi nanjye sinkuza ariko icyo gihe nibwo uzamenya ariko ushobora kuba nawe wari wamukunze umuntu wari ugiye kubwiza ukuri kungana gutyo wari umwizeye ute kugira ngo uhite umumenyeza ko atazakuvaho aho nari mwizeye nari nateguye ko nimubwira ko nzamukubita cyangwa se nzamugirira nabi nari nzi neza yuko atazabivuga kandi nimbona ari gushyugumbwa azaho ngaho ngaho cyane nari narateguye ko nzahita icaho ntabwo ibyo kuhava mbibabwiye ni urundi rugendo hanyuma naje kumbwira numva rero kurugutura amatwi yawe wumve neza ijambo ngiye kukubwira ngiye kukwibwira ariko numvamo ninjye nawe ati yego ndamubwira nti njye ukureba ukunde gutya nitwa Nkurunziza Albert muntu wa mbere niwe muntu wa mbere urakoze cyane niwe muntu wa mbere nkigera muri Kigali niwe muntu wa mbere wamenye ko ndi umuhungu Nkurunziza Albert ntikandi irindi naryo mfite si rimwe ryonyine Nkurunziza Albert ariko mfite n'irindi ryitwa Dawidi nitwa Dawidi rero Albert ngo none se mbona tipe mbona tipe birahinduka mbona ararakaye mu maso mbona mpaye ukuntu none se ko mbunduzi w'isi uyoyoka cyangwa ngo nubashishiye uruhu bikugendekeye gute mbona ahise agira ubwoba ndavuga nti njye ndi umuhungu yahise akimara kumva ko ndi umuhungu yahise ahaguruka mbona mu bworo mbona arirukanse akimara kwiruka none se ngwe namubwiye sheri sheri narega ni siripurize shu sheri ntabwo zari zihari ariko hari sheri ubwo ni purese purese sheri ni ngwino urumva niba ufite n'ijwi rito nari mfite ijwi ritoya ngwino wibwire ngwino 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 mbona tipe yarirukanse anje asigara mu kibazo Dawidi asigara mu kibazo Albert asigara mu kibazo Nkurunziza asigara mu kibazo Claudine asigara mu kibazo w'amahoro asigara mu kibazo ngayo nguko nuko namusezereye ariko mbaho hantu mfite uko yego rumva ni urugendo ni ibintu bitoroshye yego nibwo naje gusenga Imana ndayibwira nti nkuraho iyi sura ariko mbese nuko byagenze murakoze cyane reka twongere dushimire abakurikiye Murambeho TV uyu ni Diane ni Diane Claudine Ange w'amahoro Dawidi Albert Nkurunziza papa era uyu munsi twaganira ariko ubu izina azwiho cyane ni Dawidi rero reka tumushimire ko yitabiriye ubutumire kuri Murambeho TV Imana imuhe umugisha
kandi ubuhamya afite ni burebure cyane wabivuga umunsi ukira n'undi ugataha ubu rero iki ni gice cya mbere ubutatu zakomeza n'igice cya kabiri batubwire ko yaje kuva muri urugo rugo niba baramutahuye cyangwa se ko byarangiye hanyuma tubwire uko yaje kumenyana n'umukunzi we uko baje kubana uko ubukwe bwa bwagenze ndetse tubwire n'uburyo yitwa mu papa era tuzanagira igihe tumusure tubagaragarize uko abayeho ndetse na madam we n'umwana we naho ubutaha ciao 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 Munambeho TV isoko y'ubugingo kaza kuri Munambeho TV isoko y'ubugingo Munambeho TV isoko y'ubugingo Munambeho TV isoko y'ubugingo Munambeho TV isoko y'ubugingo Abiseye Yesu twebwa bakijijwe twiringiye imbabazi z'Imana izaturengera mu bihe bikomeye izaturinda amajyana maza Abiseye Yesu twebwa bakijijwe twiringiye imbabazi z'Imana izaturengera mu bihe bikomeye izaturinda amajyana maza nidufite ubwoba habe na gato niducitse intege nubwo bikomeye Yesu Yesu twizeye yakoze ibya mbere nibisigaye byose azabikora nidufite ubwoba habe na gato niducitse intege nubwo bikomeye Yesu twizeye yakoze ibya mbere nibisigaye byose azabikora Munambeho TV isoko y'ubugingo Munambeho TV isoko y'ubugingo Munambeho TV isoko y'ubugingo Munambeho TV isoko Munambeho TV isoko y'ubugingo Munambeho TV isoko y'ubugingo Munambeho